Yeah, it's a happy boy. Come on. We go. Rubyiruko, turaza ubu ntabwo tugira isoni, ibituvugaho ni nk'ahari amariso. Twakora cyane tukagenda nta gakoni, abenshi hirya hino bakatwita abaginga, nyamara icyo batazi ni uko twe turi amaniga. Nitwita ku magambo y'ibiro hano hanze, kuko kinyi ni gushyira umutima hamwe kandi nkirinda kubaho ndi nyakama. Umusitsi abanyaraho tuje nk'ifuraha, aratwenga neza cyane, avugana ikinyabupfura. Umwe baza aho byinshi, uwo nguwo ntabwo muzi. Igisubizo cyanjye gusa ni uko ari umukunzi. Abanyita umusinzi ngo mvuga ibigambo byinshi, icyo nzi cyo ni uko meze nka Mützig, inzoga ihesha icyubahiro nyirayo, akayinywa akamenya inzira anyuramo. Njyewe ukomeze natwaye mu rugo. Kubaho kw'iyi si ni nk'ubufino ye, kubaho kw'iyi si ni nk'ubufino ye, ni nk'ubufino, ni nk'ubufino, ni nk'ubufino, ni nk'ubufino. Maniga, nugukanguka, byuka guka ukunda muzika. Njyewe simpubuka nkazamvubuka, njyewe n'umwana wanjye twarakangutse. Aseka neza cyane nk'umusego utambitse, afata neza cyane akankoraho buhoro buhoro, ukifuza ko mujyana imukoro tukajya horo nkaho nawe twitayeho kamon. Kubaho kw'iyi si ni nk'ubufino ye, kubaho kw'iyi si ni nk'ubufino ye, ni nk'ubufino, ni nk'ubufino, ni nk'ubufino, ni nk'ubufino. Mu bufindo bwanjye nkoresha ibyo shaka, mu buzima bwanjye ntankomoye icyo shaka. Njye n'uwo nkunda baturaza urukundo, badupfundikanya hamwe nk'aho ari ipfundo. Mwarimu mu rukundo yatwigishije ikaramu, atwigisha gusoma, kubara no kwandika. Niyo mpamvu bamwe banyibazaho byinshi ngo mu nyandiko zanjye mporana ikaramu. Iyi niyo time mbasubiza ikaramu ngendana, yabahishiye byinshi harimo iyi ndirimbo. Nta mutima mubi, so ndayikoresha kugeza gusaza. Come on. Kubaho kw'iyi si ni nk'ubufino ye, kubaho kw'iyi si ni nk'ubufino ye.